Isereri ahangaha yosha ntigishira rwose, wacitse wowe uko mwanguriye. Ni wa mushuti wanyu. Sha, nagatangaye ikindi. Pastor, uracyagenda ahangaha? Cyane, naje. Yewe. Naje. We. Ubu se shaho ntaranagukingurira, ko nshimye ubushize nagukwiretse ukinjira, noneho wa mugabo uramukizwa n'iki? Reka da, wowe nkingurira. Bosi karakubagira ibisiga. Ugira ngo se umutontomo wa bya bintu uza wabonye utumye iriba ritavoma? Umva, ariko nkubwire, twanze abanzuzi. Urakoze cyane, ariko ubwo ngusize niko ngusanga shaho. Hagararaho. Shobuja ntiyabaye. Gabanya amagambo, hagararaho. Ha se pastor, bwiza ukuri, ikibazo kikuzanye aha uragikemura? Ubu njenje. Mwirwa mubeshya ngo murasenga, murasenga, musenga ibiki ubundi? Oya, nje ndaje kandi njenje. Uraje? Ndaje. Mabuja baramusubiza mu nzu. Icyo nicyo kingenza, bagomba kumusubiza mu buryamo bwe. Mu buryamo? Ariko ye baba we, niba nasenga Muhamadi, niba nasenga iki, iriya mperegesi ivuye muri iriya nzu, niba nasenga iya ye. Iriya iravamo do. Pastor, reka nkubwire. Cyane. Genda, genda. Ariko reka nkubaza akandi kantu gato. Eh. Ubundi wowe nta kibazo ufite sha? Njyewe? Nyamara tumucubijemo buriya nawe wakongera ugatora. Ntakigira mabuja, hari ubwo aherukamo hariya. Njenje rero. Genda. Icyo nicyo kingenza, reka nihute. Ariko ndabikemura nonaha. Uri menge. Pasiteri. Muraho. Muraho, Yesu nashimwe. Yesu ashimwe cyane. Pasiteri, mumeze mute se? Turi amahoro, turashima Imana. Murakomeye? Ibintu byose ni amahoro. Nanjye ndaho. Murakomeye se namwe? Yewe, iby'urubyaro rwawe ndabona bitoroshye, ndabona byaratuyobeye. Ni bya bindi nyine usanzwe uzi, uracyari muri ka gahinda, ni amaganya. Na n'ubu se? Na n'ubu. Niyo mpamvu buriya numvishe nshaka kukuganiriza nk'umubyeyi wacu, nshaka gukomeza kubwira iby'umwana wawe ngo ndebe ko byibuze hari icyo mwamfasha, wenda nk'abantu, nk'ubu uriya umubyeyi ntajya ananirwa umwana uko byagenda kose, mukamuganiriza, mugakomeza tugakubita ibipfunsi inzu, tukareba yuko byibuze yahinduka. Na n'ubu biracyari bya bindi, urambona ko nsanze mu gikoni. Mu izina rya Yesu, na n'ubu ntabwo arahinduka. Biracyari kwa kundi kandi pe, ndasenga ntabwo ndabishobora gusenga. Papa Didier aracyameze kwa kundi nabyumvaga mu minsi ishize? Utagira ngo nacogoye gusenga, wenda akaba ari ibigeragezo bya Satani. Hoya, ahubwo niyo byaba ishuri ry'Imana ariko ryarangira, kandi natwe tugomba kumenya ubwenge, niko Bibiliya ivuga. Ndagira ngo rwose n'ubundi ukomeze umfashe, mumuganirize, mumugorore rwose, mukomeze mumbe hafi, mumurwanirire, mumugira inama, turebe. Nicyo ngicyo nari mpamagara kugira ngo numve inama, kunganiriza, kuko ndarushye. Mu by'ukuri basezeranya, mwiga inyigisho zo kubana, nabonaga umugabo ari umugabo muzima, ariko ukuntu Satani yaje kuba kidobya mu rugo rwanyu. Ariko rero burya Satani ni mubi, ajya ashaka gutandukanya abakundana, ajya ashaka gusenya ingo, ajya ashaka gutandukanya umwana na nyina, ajya ashaka gutandukanya umukazana na nyirabukwe. Ubwo rero icyo kigeragezo Satani gitangiye kwizirika aho ngaho, tugomba guhangana nacyo mu buhe buryo? Rero ntuntume ngo nawe uterere aho ngaho. Hari ikintu kijya kirukana abadayimoni mu buryo bukomeye cyane. Buriya ugenda ufata amasengesho yo kwiriza ubusa umunsi umwe, utariye, utanyweye, yaba ejo, ubwo ndibaza ko waba wariye ahari cyangwa wanyweye, gusa ndabona umubiri wawe utishimye. Ariko wihangane, ibyo byose ubyirengagize. Guhera ejo nta byo kurya, nta byo kunywa, winginga Imana, wiyereke iki kibazo. Nanjye aho nzaba ndi nzafata amasengesho yo kwiriza ubusa, ntacyo ndiye, ntacyo nyweye, tubanze tubyereke Imana. Nyuma ya saa 6 ayo masengesho arangiye, nzaza gushaka Papa Didi, mushyire hasi, nzamuganiriza, nirukane abo badayimoni, nirukane abo bazimu, urugo rwongere rubonekemo amata. Urakoze cyane. Buriya nkunda umuntu umugura, akomeza gusunika mu bintu by'amasengesho kugira ngo nihangane. Cyane. Hari ikindi nibutse: abadayimoni bateye aha, wagira ngo no mu muzamu batuyemo. Kugira ngo uzinjire inyuma y'ariya marembo cyangwa uturuke inyuma winjire imbere ni agahomamunwa. Rimwe na rimwe umuntu ashobora kuza azanye n'inkuru nziza, ntayigerane mu rugo kuko umuzamu uhagaze ku marembo. Kandi mujye mwibuka, munamubwire, twahawe ubutware ko tuzakingurirwa n'amarembo tukinjira hehe? Mu bwami bw'Imana. None nimba abamarayika bazadukingurira, kuki dutambukana inkuru nziza, twagera imbere y'umuzamu ngo genda wambungereze? Kugenda ntaho nkuzi. Ase chou? Oui, babe. Umeze ute? Meze neza. Sha nyine nayo mfite akabazo nashaka kubaza. Mbaza, nta kibazo rwose, cyari ikintu nakora. Ke nabirenze, nshobora kubaza kuri uriya mukobwa. Ni umukozi, ni umugore wawe? Hasi uriya niwe ukomeza kwibazaho. Shangiye kubera ukuntu asa, ukuntu aba yambaye neza, ukuntu ari icyuki. Iyo koko. Mba mbona niba ari umukozi nyine yazakugusha. Aya, uriya ni umukozi, urumva? Ahubwo ni kwa kuntu umuntu abifitiye ifaranga, ukamugaburira neza, akagenda agasa neza. Ubu nawe mu minsi mike uzabura ukuntu uzabuze. Ese kuki utazanye umukozi w'umuhungu, ugashaka umukozi w'umukobwa, kandi nta mudamu ugira? Reka mubwire rero, urabizi sinzi guteka. Ibaze nzanye noneho umukozi w'umuhungu, twaza tugira ibyo bimeze gute koko? Gusa nyine nawe ngo ubize hoteleri bazi guteka, ariko nta birenze. Ariko nta mpamvu y'umuhungu, kandi nari ndi kwitegura ko nawe waza tukaba turi kumwe. Umukobwa urumva ahari, nawe uhari, si byo byiza se? Ariko ubwo naje uzamwirukane, tuzashaka undi. Ahubwo ibyiza uzishakira uwawe. Hari ikibazo se? Nabi kandi urakoze. Chérie. Wowe ukomanga hano urinde? Ndi Jegera Jegera. Jegera jegera? Kabasazi baswa musa n'abasazi. Uri jegera jegera koko? Nese uraje kubaza iki hano? Shaka abantu ba hano. Abantu ba hano? Abantu ba hano se hano ko habamo abantu benshi, urashaka ndi hano? Shaka nyir'urugo. Nagira ngo mbwire rero ko ntawe uhari uwo nguwo ushaka, niba atari njye uri hano. Ni ugera njye uri hano, ni njye uri hano nyine. Nta wundi uhari. Wowe uhari mu mwanya wawe, nawe ndamushaka mu mwanya we. Ntawe uhari rero, ni njye uhari. Subirayo rero niba atari njye ushaka. Ndahari, ndemera ko n'abantu binjira mu rugo rwe. Nje nakubwiye ngo niba boss adahari, ntabwo wowe wemerewe kwinjira hano. Ni njyewe uri hano, kandi ni njye uba ushinzwe ibya hano byose. Subirayo rero, ntawe uhari. Ayo mategeko ni yaguhaye, urakingura ntukingura nigendere. Iki gisazi. Kandi hari amategeko agenga boss hano mu rugo rwe, hari n'agenga njyewe kuri uyu muryango wanjye. Cyangwa uba ubona baranshyize hano nk'umutako? Mba nkubwire, wijegera jegera, jya kujegerera iryiriya muri Karama yose. Hano ntabwo ariho baza kugusabira, nkubwize ukuri. Urumva, hano nakubwiye ko ntari bukingure. Ngiyo navuze ngo sinkingura, simba ndi bukingure. Ushobora kuba utari muzima, kanigendere, ariko ntabwo uri muzima rwose, ntabwo uri mutaraga. Rwanitse izo nyama zawe z'amatako kugira ngo ntwarire umugabo. Nagize ndetse noneho mama yanjye. Ni wowe unteza uriya muziha ngo ni zamu.